Ambassador, tubanje kubashimira uburyo mwatwakiriye hamwe na community umuryango mugari w'abanyarwanda batuye hano Dakar muri Senegal muri rusange. Biragaragara ku maso no ku mutima nkuko bamaze kubitubwira benshi ko mwakiranye ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ibyishimo hano muri Senegal. Ndabeshya? Oya, ni ibyishimo kubona twakiriye Amavubi hano n'abazanye n'Amavubi. Ni ishema iteka kubona abanyarwanda baje hano, by'umwihariko Amavubi burya nabo ni abambasaderi b'igihugu. Kubona tubakiriye hano rero mukabona abanyarwanda babakiriye babishimiye, ni ikimenyetso gikomeye cyane yuko abanyarwanda batajya bata umuco batibagirwa igihugu cyabo. Iyo bagize amahirwe bakabona abahagarariye igihugu baje hano, n'iby'agaciro gakomeye cyane. Ubu habonetse bamwe ariko hari n'abandi bari hirya no hino nabo babyishimiye cyane, n'iby'agaciro kandi twishimiye kwakira Amavubi na delegation yose. Turizera ko bitari irangiriye gusa ku kibuga cy'indege no kuri hoteli no kuwa kabiri ku mukino nyirizina bazaba ari benshi cyane. Ibyo byo abanyarwanda ba hano ntabwo ari benshi cyane, ariko bahari bazaza bose, nta uzasigara. Barabitubwiye, baraduteguje kuva twamenya ko Amavubi azaza gukinira hano. Ikindi n'abanye Senegal nubwo basanzwe bakunda u Rwanda batubwiye yuko kuwa kabiri ntabwo bazaba ari kumwe natwe. Ni ukuvuga ngo ni twebwe tugomba kwimenya. Ubundi bajyaga basapotinga u Rwanda muri basket iyo bari ubwo baheruka hano, bari kuri side y'u Rwanda igihe reggae yari iri hano, bari kuri side y'u Rwanda iteka. Ariko ubu ngubu ni u Rwanda na Senegal, ni ukwimenya twebwe nk'abanyarwanda nabo bakazimenya. Ni urugamba rero nk'izindi ngamba zose, ubwo bose bazaza hasigaye. Wabaye kinini cyane muri siporo, uranayikunda cyane, ariko umunsi none udushushanyije na umuco wa siporo muri Senegal n'u Rwanda, biduhurize cyane ku Senegal, tubifata gute muri siporo? Senegal ni igihugu gifite amateka akomeye cyane muri siporo. Senegal ni igihugu abantu bose bakunda siporo, abantu bose bakora siporo, muraza kubibona no mukanya. Ntabwo ari iyi siporo gusa yo mu rwego rwo hejuru ya competition y'abaprofessionnel, mukanya ubwo buba butangiye kwira muraza kubona ku mihanda yose abantu bose baba bari muri siporo. Abantu bose kuva ku mwana kugera ku muntu ushaje bose barirukanka. Abo ni abadafite aho bajya gukorera wenda indi mikino, abandi nabo bari mu bindi, muri basket, muri football, muri volley, mu bindi byose. So, Senegal ni igihugu cy'abantu bakunda siporo, bakora siporo cyane, niko bimeze, biri mu muco wabo, byarafashe. Ni ikintu tugomba kwigiraho rwose. Muraza kubibona ni mutembera, muraza kubona abantu rwose, kandi ntabwo ari ku cyumweru gusa, ntabwo ari muri weekend gusa, ntabwo ari kuri konje gusa. Kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru baba bari muri siporo. Iyo barangije akazi nicyo kintu cya mbere buri muntu wese ajya gukora. Harabaho ko twatumbe Senegal ari ikipe ikomeye tutakina nayo, kubwa wibona gute nk'umuntu umaze igihe kinini ahangaha? Muri siporo burya birashoboka. Reka nkubwire, muri siporo buriya football n'indi mikino umuntu ashobora kuba yaragutanze, ashobora kuba afite ibyo akurusha, ariko hari ikintu burya gishobora gukora difference: fighting spirit, ishyaka. Ishyaka buriya rishobora gutandukanya ibintu rwose, n'umuntu wakurushaga rwose ukaba wamufata. Senegal ni iya mbere muri Afrika, ifite igikombe, imaze igihe itsinda, nubwa yatwaye igikombe, imaze gukina finale, nanone iri mu bihugu bya mbere no ku isi. Ariko umukino iyo urebye nuko bakinanye n'ejo bundi na Benin, batangiye batsinda ariko babonye ko barangije bananiwe. So ni ukuvuga ngo birashoboka. Benin twatekerezaga ko yoroshye, babonye ko umukino warangiye yataka cyane, kandi ubona ko isatira cyane Senegal. Natwe giye uko nabonye Amavubi ejo bundi bakina, nabonye uko bamaze iminsi performance z'Amavubi hirya no hino. Nituba organized rwose hakaza mu ishyaka, abantu ntibagire ikintu cyo gutinya cyangwa kubaha. Buriya muri siporo hari ikintu cyica abantu cyane. Iyo ubonye umukinnyi ukamwubaha uba watsinzwe. Nubwo ngo ukabona ngo uyu nguyu ngo ni umustari, ugatangira gufata selfie nawe uba watsinzwe. Nituzana ibintu byo kubaha cyane ntabwo bizaba ari byo. Tugomba gukina tuvuga ngo abantu tugomba kubatsinda, hanyuma ibintu byo kubaha bikazaza nyuma cyangwa gufata amafoto.
birashoboka rero icyo nabwiye abanyarwanda bari hano ni ukubikora nk'uko bisanzwe kuzaza ari benshi kuri uyu mukino rwose turakora ibishoboka byose abari hano turebe dukorane na federation hano ari ibintu by'amatike ku buryo yabageraho babasha kuyagura mu buryo bworoshye tuzarebe uko twabafasha tukajya hamwe tugashyira hamwe tukazajya ku kibuga ntago kiri hafi urabona harimo urugendo uvuye Dakar uje hariya harimo isaha tuzakora ubushoboka byose nk'uko dusanzwe tubikora tugendere hamwe ariko turabasaba kuza ari benshi cyane abari hano dufite n'inshuti z'u Rwanda zindi zo mu karere ubwo nabo turakorana na diaspora turebe ko twabazana icyo twabwira abanyarwanda bari I Kigali nuko nibura ku ruhande rw'abafana tuzitanga n'ishyaka ryose gufata neza ikipe hano tuzakora ku buryo bamererwa neza babaye bari muri condition nziza cyane zishoboka zo mu rwego rwo hejuru ku buryo nta kizabahungabanya kugira ngo babashe kuba bakina neza ngira ngo murabibona no muri hoteli baje kubamo iyi niyo nimwe muri hoteli za mbere hano muri Senegal no muri West Africa so nicyo kintu twahuze tuvuga tuti bagomba kubanza kuba ahantu heza bakitegura neza kugira ngo bashe guhangana n'ikipe ya Senegal niko u Rwanda rumeze